yayo witwa Mvukihe Juvenal yandikiwe n'ubuyobozi bwa Kiyovu yose ngira ngo nandikiye ndabona utarayibona ariko nasabye umunyamategeko wa Kiyovu bitarubere ngabe kugira ngo ampe stati nari nabimubwiye ndabwira ni bonjour beaucoup ndamwibwira umunyamakuru mudufashije mwaduha stati za Kiyovu Sport kugira ngo zidufashe ku busesenguzi mu buryo muyovu atakaza cyangwa ahabwa ubunyamuryango murakoze ngira ngo ntabwo yashoboye hari kuyibona Nta yafite Agateganya ariko serious si by'agateganya Oya impamvu ari iby'agateganyo nuko byemezwa n'inteko rusange impamvu byitwa iby'agateganyo ko biba byakozwe na komite ariko inteko rusange ni ibivalida ikabiha umugisha kuko ubundi komite yo irabyemere gufata icyemezo nk'icyo by'agateganyo irabyemerewe Aka ntago yemerewe kugikonfirma. Ndashaka ko abantu twinjiramo cyane cyane muri operasiyo abantu bakamenya duheruka ha basambure general umugabo itamvukiye Juvenal yari itabira rwose ntibyakunda kuyinjira twabigarutseho hano kugeza umugabo witwa David Rutore kuyobora ikipe twa Kiyovu Sport bukeye hagiye hakurikiraho n'izindi saga twagiye dukora episode ya mbere ndetse n'iya kabiri se kuki abantu bavuga ibi n'ibi bategereje Kiyovu bakareba episode ya gatatu rero isa nk'aho bateye n'abantu kwibaza ndetse no kwikanga no kubona irabaruwa benshi baribaza bati nibyo turabona ibikubiye mu ibaruwa kenshi na kenshi uri ibintu biri mu ibaruwa biba biri ofisi donc babashaka kugira ibiri ofisiyeri ariko rero haba hari n'ibiri behind nakwita nka immediate cause cyangwa se nk'imbarutso yo gutuma umuntu yahagariko cyangwa se bamwambura ubwo bunyamuryango bw'agateganyo ni ikintu kiremereye cyane kuba uri umunyamuryango ahantu ukamburwa ubunyamuryango ubundi ntekereza ko faute rurude wakora nicyo kintu donc ako se byabaye ni nk'igihano cya faute rurude ngereka mbifate gutyo sibyoreje siko mu byumva mwebwe ni nk'igihano cy'ikosa ridasanzwe ko umunyamuryango wenda yaganirizwa bikagenda gutya ariko ikosa rinini wakora mu muryango rinini ni ukwamburwa ubunyamuryango wahanishwa ese magnifique nashyireho ibaruwa kuko n'amakosa arimo niyo se nyirizina Bwana Mvukiye Juvenal niyo kuko nyirizina turabigarukaho oya amakosa amakosa niyo nyirizina zira cyane kwamburwa ubunyamuryango by'agateganyo Bwana Mvukiye komite nyobozi ya Kiyovu Sport Association ifashe uyu mwanya ngo ibashimire igihe mwamaranye nayo no mu gihe mwari muyiyoboye komite nyobozi ya Kiyovu Sport Association ikaba yagira ngo ibamenyeshe ko muhagaritswe by'agateganyo kuba umuryango wa Kiyovu Association kubera yuko utacyubahiriza amategeko shingiro n'amategeko ngengamikorere y'umuryango Bwana Mvukiye ibi tuvuze haruguru ntiwigeze ubyubahiriza kubera ibikorwa n'imyitwarire ikurikira idahuyitse imyitwarire ya mbere idahuyitse ikurikira gushora ikipe mu manza z'umurengera impamvu ya kabiri gucamo ibice abanyamuryango ba Kiyovu Sport Impamvu ya gatatu kwangiza umutungo wa Kiyovu Sport tukaba tubifurije ishya n'ihirwe mu mirimo yanyu iri imbere mugira amahoro Nkurunziza David perezida wa Kiyovu Sport Association bimenyeshejwe bodi ya Kiyovu Sport Association Ferwafa Rwanda Premier League RGB ndabona hasigaye presidence ndabona inzego zose harya bodi niwe yishye n'ubundi ayishyiriraho Sosiya indi yiherereye agashyiraho ariko ngo umuntu uze ngo niko bigenda nabonye muri sitati ya Kiyovu erega Kiyovu ni ikipe n'abantu reka mbabwize ukuri njya nibaza umuntu waturogeye umupira wacu umuntu waturoze ashaka kuba atuye ku mupaka atuye ku mupaka ku buryo ahora yongeramo iyo abonye ibintu bijya kuba byiza ariranje akaza akabitobatu bikicwa na bene byo abantu bameze
muri rusange bameze nk'CNN CNN nizo murazizi ziranaribwa sindazi cyangwa ndazi nemerere ndebe niba Ahmed siwe muyobozi muvugizi agira icyo bivuga muvugizi w'iki ni nabyo mprefera tugira icyo tuvuga twamaze gukonfirma niba koko yarumuyobozi ya yicaye irabyemeza iti Juvenal turamwirukanye CNN urazizi urazizi ndazizi CNN CNN ni wagira ngo nazo zararozwe haruko n'abantu bazitora bakazijya bazishyira mu kintu gifungika kugira ngo zitaguruka iyo zigezemo urumva ko umuntu ashaka kuzirya ariko atinze asanga zo zimaranye aramutse neza bwana Ahmed turakwakiriye kuri Fine FM urakoze cyane tunagufelicita ku mirimo mishya yo kuba umuvugizi w'ikipe ya Kiyovu Sport njyango n'ubwa mbere ubundi wavugiraga abafana ukanabayobora yego imirimo myiza rero tukwifurije ishya n'ihirwe kandi abantu yitangiye neza ubwo twitabye twabonye ibaruwa Kiyovu Sport ihagarika by'agateganyo bwana mvukiye he Juvenal iyo baruwa niyo irotantique yanditswe na komite ya Kiyovu Sport yahagaritse by'agateganyo Juvenal mvukiye he umunyamuryango nibyo iyo baruwa niyo uyobozi bwa Kiyovu Sport bwamwandikiye bamwandikira bamuhagarika by'agateganyo ngo impamvu nazo mwazibonye zigu hasi harimo gushora ikipe mu manzi z'urudaca harimo ikibazo cy'umutungo wakoreshejwe nabi ndetse hakabamo no gushinjwa gucamo ibice abakunzi bakiporo Juvenal kugeza ubu ntacyo arabivugaho n'ubwo bwanditse yashyo kandi birumvikana ibaruwa yayibonye ejo ntekereza ko wenda kibitekerezaho ashobora kugira rero ibyo asubiza ashobora kwifata umuryango murabizi yarawuyoboye uburyo abantu babo bakoramo Ahmed nsanzwe menyereye imivugire ye ndumva abivuga atabyishimiye njyewe none ahangaha nakubwira yuko icyemezo cy'ubuyobozi ngitangaza kandi kindimo cyose ubuyobozi buzatangaza ibyo ntemera birumvikana gusezera kubera ko muri siporo kare turaziranye mutemera birutwa no kuba utakikirimo ibyo yandikiwe rero ndemeranya n'ubuyobozi mpamvu nk'uko wabivuze uti urakoze kuba wemeye kutwakira mungenge mbabwira ko igihe cyose ngifite uyu mwanya kimwe mu by'abanyamakuru ntazakora ni ugukwanga kwitaba telefone y'umunyamakuru wari wese wa siporo umuntu w'umugabo cyane ibyo ni byiza cyane hanyuma uravuga uti ndemeranya n'ubuyobozi yego ku cyemezo bafashe icyemezo bafashe ariko uremeranya n'icyemezo hari ukwemeranya n'ubuyobozi hakaba no kwemeranya n'icyemezo kare kiriya cyemezo cyafashwe cyari gikwiye kiriya cyemezo bafashe cyari gikwiye kubera yuko kimwe mu by'ubuyobozi ari bushya cyangwa se ubuyobozi ubwo aribwo bwose bugomba gukora yo kureba ngo tuvuye ejo cyangwa dukomeje ejo twazagaragaza ko twashoboye gukora iki kimwe rero ibyo David yashyize imbere agiye kubanza gukora harimo kuvugurura imikorere y'ubuyobozi hanyuma babashe no kwita ku kibazo twese muzi dufite cyerekeranye n'amadeni menshi y'umurengera ibyo bintu bibiri rero biri mu bintu byihutirwa cyane kimwe mu byo yabonye kigomba kwihutirwa gukorwa ni icyo ngicyo wabonye kandi nakubwira ko atari Juvenal wenyine wabonye uzabona iyo baruwa na jenerali aratako abanyamuryango bose ba Kiyovu batujuje ibisabwa aho kugira ngo inteko rusange izajya iterana avuga ngo Karenza arahari kandi adahari ni byiza ko hagaragara abahari kandi bazagaragazwa no kubahiriza amategeko hanyuma abadahari nabwo bagasezererwa hari impamvu eshatu ubuyobozi bwa David bwashyize ahagaragara zatumye bahagarika mvukiye Juvenal ntago ndi bukugore zose nzi kubazaho kuko naba nkugoye
ariko ndakubaza kuri imwe kubera ko iyo harahuriye nayo nk'uwari umuyobozi w'abafana gucamo ibice abakunzi ba Kiyovu Sport. Wowe nk'umuyobozi w'abakunzi ba Kiyovu Sport, nawe niko ubibona Juvenal yaciyemo ibice abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport? Hari ibyo abanyarwanda cyo bumwe cyangwa ubundi, hari n'igikorwa ushobora kugaragaramo cyangwa ushobora gukora wowe utabona ingaruka wenda zacu bibaho, ariko byarabaye. Ingero ndazitanga. Company. Ingero ndazitanga. Uyu munsi iyo ugiye kureba amafani club yarahari yasanze ayo Juvenal yasanze. Ukareba abantu bari bari muri stade muri 2019 uko banganaga. Amaze kuhagera byatumye uwo mubare urushaho kwiyongera. Nyuma yaho yahatandukaniye aviriye mu nshingano z'ubuyobozi. Ntabwo ibyo abandi bayobozi bayoboye mubona bakora. Amaze kuvamo nibwo yabatandukanyije. Ntabwo byigeze bibahari. Amaze kugenda. Mwibaza ukuntu yajyanye n'abafana. Byagaragaye amaze kugenda. Ahari nujya kureba urasanga abo yasanze ndetse n'abandi bakangutse kubera ibyo babonaga birimo birakorwa umubare wariyongera. Ubwo se ahubwo umuntu ntiyabishinja bamusimbuye? Ntabwo turi buvuge ngo turabishinja runaka, ariko turimo turabugaragariza uruhare kandi nibyo warumbajije. Uyu munsi rero nimba uri umuyobozi aje inshingano abo muhagararanye uzabaho buri gihe ubagaragariza ibibi bya komite yagusimbuye. Ariko none ahangaha ntabwo ushobora kubona umufana n'umwe uzakubwira ngo njyewe Kibuga sinzasubirayo kubera ko Karimu atakiyoboye. Tugeze twakira ngo avuge yuko atazareba Kiyovu Sport kubera ko Generali atakiyoboye. Umuntu watitse ku kibuga kubera ko Kayumba atakiyoboye. Reka tugushimire. Nanjye ndabashimiye kuri mwanya mwiza. Urakoze. Tureke kugora Ahmed. Tutaza kumuvugisha ibyo ata kuko mugiriye impuhwe mushuti wanjye. Christophe Renzaho ntumuzi si umureyo ukuri. Aravuze ati ibyo muri Kiyovu ukomeje kubibona, yambajije ubwa nti numiwe ati birababaje ariko pe ati nibwo bwa mbere Juvenal akorewe ikintu kikambabaza. Kuko impamvu yahoraga ahanganye na Real yikubita agira gute. Christophe nyine yari anti we, reka ntange urugero rundi wenda uvuge nka niyibizi ukurikije uko agira nawe nta mudijera ntabwo ari kesiyo yo kuvuga ngo wenda nuko yatumaga ikipe igira performance nziza sicyo muziza. Njyewe icyo ntakundaga ni approche ati disi na Hemedi nzi warushyigikiye Juvenal yamuhindutse. Hemedi ni umuvugizi w'ikipe kandi yashyizeho na komite, sibyo? Agomba kuvuga nk'umuvugizi w'ikipe. Ibyo ndabyemera, nizo nshingano ze. Niyo mpamvu nanze kumugora, kuko niba utangiye kuvuga ngo Juvenal abafana bari bahari 2019 njye nari ngiye kuvuga ngo agiye kuvuga ati kuva aje barasubiye inyuma baragiye ati bariyongereye agiye baragenda aho niho nicyo cyakimuha ubu koko Ahmed nina amenidisevoi umuvandimwe ndimo ndamugora gusa mu yandi magambo harimo message ikomeye cyane, sibyo? Kandi yumvikana ikomeye cyane, yumvikana ko ari campagne anti Juvenal. Kubera iki? Harimo na lapel. Uyu mugabo ibyo yakoze ntituzashobora kubikorera ikipe. Naguma hafi y'ikipe abafana ba Kiyovu n'abanyamuryango bazahora azahora bamubona nk'umuntu waza kuba igisubizo. Niba agezaho aza mu nteko rusange, sibyo? Tutabizi tukamubona ku muryango bikagaragara ko twamukumiriye n'imbaraga, sibyo? Kandi akiri umunyamuryango wa Kiyovu byahesheje isura mbi, byateje akavuyo muri Kiyovu, sibyo? Byagaragaye nabi.
icyiza reka tumukureho ubunyamuryango noneho completely yibagirane muri Kiyovu yego bimara byumva niko niyo strategy urumva ariko rero nawe wabyumva nawe uyoboye ukabona ko hari ikintu nk'icyo gihari abantu bagenda ba ubona ko umuntu agikunzwe uburyo bumwe uri no nko muri politiki wanamufunga ahubwo cyangwa ukamuhitana nicyo cyonyine cyagufasha izikipe z'abafana rero ari kintu zijya zigira nge ntakunda kandi naguhaye ikintu kintuze reka nkubwirireje naguhaye urugero no kwahisa mu ijambo aka tukumva Hemedi ndumubwira iby'i CNN Kiyovu busanzwe yigirira ibibazo byayo bimwe by'amateka bimwe binayiyu yakururiwe cyangwa se yabeshyewe cyangwa se byanyabyo bimwe bikazamo na za politike n'iki hari nibyagiye bigwamo itabiri bibiza ukajya kubona ukabona nk'umuntu aratumbagiye aje muri Kiyovu ikipe ayikuye kuri Karibi Nyamirambo aho yariraga ayizanye kwa Rando nyuma ameza ngahe yashinze ishyaka wenda rinarwanya ubutegetsi reka tuvuge gutyo ritavuga rumwe ukuvuga ngo rutavuga rumwe na leta iriho byo nibisanzwe ariko ukabona ko ni ishyaka rigize nyuma ukazabona n'ibindi n'ibindi urumva rero Kiyovu nabyo bavuga ngo hari nk'ibyo babyayigwira hari tabipanze ariko bikagenda bikwikira n'imizi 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 n'ibindi n'ibindi Kiyovu rero ko mvuga Hemedi bashyizemo n'ikintu kintu Hemedi adefanze ngo cyo gucamo abayovi bice ahubwo Kiyovu yigeze ibaho itagira ibice ko Kiyovu wagira ngo ni umuvumo nange kwita umurage waba ari ikintu cyiza ni umuvumo n'amakipe yose Kiyovu birakabije munyantore ati Ahemedura mutabaye pe ati yiteguye kuyoboka ariko afite agahinda kenshi pe arababaye n'umuvugireye urabyumva hari ikindi kintu bamushinje icyo ngicyo cyo ni ikinyoma cyambaye ubusa umuntu wese arabibona Juvenal nta muntu yagiye kuri buri rugo akomanga ngo nimuzasubire ku kibuga amakipe y'abafana yo kibuga kimeze neza nimi tuvuga ngo ritade wenda bariyo ngo bamwe ntibamwirira n'iki y'ikipe itsinze ubona ko bucya buzuye stade niyongera gutsinda twabibonye kwanza iki muri cyo gihe arafite amanota mabi uyu president wa Rayon Sports batsinda peri ihuye umuhanda wose wa Kigali ihuye byasabye ko hajyamo n'abasirikare n'abapolisi babaye basa nk'aho byari byabagoye bonye n'ubwabo nukuvuga ngo rero abafana nta muntu ushobora kubabuza kujya ku ikipe yabo mu gihe itsinda niyo byagenda gute ntibyabaho ashaka kubivugamo kandi ni nayo ntekereza ko isi ba controversial yashatse kubivuga azifu yuko ngo atashatse gushyigikira ubuyobozi bwamusimbuye ariko ntago yaba impamvu yo kuba abafana bataza kuko nawe abo yarasimbuye n'ubundi nawe abafana baraje kandi ubundi ntago batsimburanye neza tuzi abantu kuri bo ntarindwa Theodore n'abandi batandukanye ariko abafana barakomeza baraza donc iyo ntago ari motif yo kuvuga ngo ntago yabashyigikiye kuko ba Theodore bisa n'abagiye mu ishyamba mu buryo bweruye aho uyu nguyu mu bantu bayitsindishaga Kiyovu haravugwamo uyu nguyu uyu bita amapine wari urimo bivuga no kuri match ya Kigali kari wateguye kugira ngo Kiyovu itsindwe ni byo yagiye kuvuga ko abantu bagiye mu ishyamba bakoresha ingufu nyinshi zihagije kugira ngo Juvenal atakaze ariko kuki abantu bazaga kuri Juvenal iyo ntago iyo Emede avuze ntabwo Kiyovu nabonye n'amaso yawe nabonye narabona abafana nabonye mu kibuga ku kibuga ku bwa Juvenal kuva nyibonye urikumva donc iyo ntago ari motif wenda n'ahandi ari buze kuvuga Emede aze kushaka indi iyo yamucishamo ijisho ahubwo ikintu mbona ni kimwe hari ikintu mbona muri Kiyovu sinirimo namwe muri kukibona iyi Kiyovu uko iri gutakaza abantu kuri buri step y'ubuyobozi donc ugasanga muzeka uri mbonya kwigendera na Theodore nimba bavuyemo haje Juvenal Theodore ntagarutse agumye ku ruhande nimba bavuyemo Juvenal Juvenal nawe ntagarutse hajemo General General nawe nimba bavuyemo nawe ntagarutse na Karim ntagarutse muvuga ngumva neta mpaguruka nkigenda nezo twaravuganye kuri telefone ariko abantu Karim umuntu bita General umuntu bita Muhire mucuti wanje bahemukiye Kiyovu ku buryo nabo n'igihe cyose kuzageza abashaje bazagende babirogirita buri gihe gusenya ikintu buri gihe udafite icyo bita better choice amahitamo yaba meza kurushaho ni ikintu kibi kuko ubu ikimunze icyo kintu ubu kirimbuye niho kukirimbura uyu munsi ndemeza ko hari abantu bavuga ko Juvenal atatwaye igikombe se yashyirishijemo ikipe mu myenda n'ibindi byana babyo ntiyatwaye igikombe ariko Juvenal yakubaniye igikombe n'imbeba iri mu mwobo irazamuka ikaza kureba uko ibintu bihagaze i Nyarugenge arakubana
agitwarwa n'abakeba kugeza ku kintu abantu batajya bahagaciro cyuko mu bakeba batwaye icyo gikombe bitewe n'inzira zanyuzwemo n'aka kanya tuvugana hari abagifunze bakubana kuginota rimwe harya sinota rimwe cyangwa byari bitego inotiri rimwe abantu bakambura uburemere icyo kintu bakirengagiza ibindi cyo ni kimwe tugishyire ku ruhande araje arakubanye agezaho rero igikombe nta kibonye ariko araho ngaho yaje avuga kaje gutetiza umugi ikipe nta mwenda muziwa nyawo wari uhari batari bukemurira ikibazo ntavuze ko agiye nawe kandi mu myaka ibiri ya mbere n'inteko rusange yemeye ko yaramaze kuyidepansamo miliyoni 180 niba n'ebyiri sinibuka neza kwa note banjya kwa noteri bakoresha auditeur exterieur narya ne exterieur nene yogize ute barazi inteko rusange barabisoma barabyemera bivuga ko yarafite amafaranga abari murimo menshi ariko kiyovu ni umuyaga wayirega ne wayirega wayitsinda keretse uri umutoza cyangwa umukinnyi mbwira uyu Juvenal niyo yayirega usibye ko yumvise muri Ferwafa yamaze kubatsinda ubwo wenda hari izindi etape zizagenda ubundi ayo mafaranga wayahabwa nande ikipe kikwambura ikagenda ibyo ni kimwe nta noneho abo bagabo batatu nari mvuze bambabaje cyane iyo baza kuba bavuga bati twebwe dukuyeho umuntu ariko dufite tugiye kwerekana indi nzira kuko abantu ntabwo bakurikiye Juvenal kuva ku munsi wa mbere kuzageza avuye mu ikipe ntabwo bamukurikiragaho ko ari gutsinda match imwe bamukurikiraho ngo kumva ibyo avuga kumva na proje bari gukora wenda bimwe bikaba biri imaginaire bigoye kwishyirwa mu bikorwa cyane cyane nk'uko yavuga ko ikipe yacuruza cyane ariko bamukurikiraho n'ikijya kuba umushinga bo rero ari general n'uri umwungirije Karimu ndetse n'uyu muhire engineer nabo kandi bavanyemo ikimwaro Juvenal general yarihutse nejo muri cyo twavuganaga kuri telefone twaravuganye rwose amubwira nti koko uraje ufashe ikibiriti umenye essence kuri Kiyovu uratwitse uriruka ntongera kugaragara Karimu ntabwo we tujye tuvugana ntabwo tumenyeranye ariko muhire we turavugana muhire ni umuntu nakubwiye ngo ni nk'umuvandimwe si rimwe namwitabaje mu buzima wenda nawe yanyitabaza n'ubu namukenera ikindi gihe ariko muhire niyo mureba niyo tuganira tuvugana kuri telefone ipfunwe riramugaragaramo ry'ibyo buryo bahemukiye Kiyovu kuba ikipe yarigeze ahantu umufana wa Rayon aratinya Kiyovu nta n'ikiri ku rwego rwe niko navuga muri iyo minsi wenda Rayon yazisuganye ikaba yayirenga kuko n'ubundi byakomeje kubaho agatebe gatoke ikipe APR irayitsinda hitabajwe amayeri akakaye izindi zo ni ibindi bindi izindi byabaye amateka ikipe iratwara agakombe katanakaze cyane ukabona ko abantu basusurutse kuva kuri stade ya Kigali kuzagera hari muri kazakaritsi ibintu tutatekerezaga ko bishoboka twarabibonye umuhanda habuze ikintu kihanyura ariko abantu mu nyungu z'agatsiko gato cyane navuga ngo sizi ukuntu wajya kwibona baraje ibintu barabivanze ikipe numvise ngo harimo n'abafite muri abo barimo kuza ngo bafitemo n'intention politique sinzi aho zigenda zigana nabo byumviseho umuntu abikubwiye cyane ariko nkibaza koko byari ngombwa ko Kiyovu babanza kwigeza habi kugira ngo babe batera iyo ntambwe yindi y'ibindi bibagenza bihabanye na sport nicyo kintu nkomeza kwibaza byari ngombwa ese Juvenal baramubwiye bati dore ikipe ifite imyenda barakamwandikira nk'inteko rusange bati duha umuti wo bikemura biramunanira rero ari umuyobozi twaze tuvugana mu gitondo reje reka nkunganire ahantu umva ko ibintu binakomereye bino bintu twe tubifata tubirebera muri angle ya Kiyovu mu buryo bwagutse ariko hari abantu bagendera kuri detaye sometimes kumvira n'ababaje gye umuntu twavuganye kare ndamubaza se bigeze ku rwego n'umuntu yamburwa donc ubunyamuryango kubera iki arambwira ati atari ku bundi umuntu urega ikipe akayerega miliyari ati wajya kure muri details ibyerega ugasanga hari intebe ngo nimba ari intebe ngo zo muri abakuru yenze muri covid twese turabyibuka ngo zitigeze zinakorwa handover ngo abantu ngo batabonye ngo kayerega bisi niki nkabana ariko se d'après tout ushobora guhandura mu twa tuntu ukatubura nta kibazo ko ari yakiyo baba ari final wise it's fine ntacyo ibyo bintu uri guhanduramo ariko se koko nyine ibyo bintu bifite valeur yatuma umuntu yamburwa ubunyamuryango kare niyo namafite 30% y'ikinyoma mu bintu 100% nakubwiye sibyo harimo 70% y'ibyo nakoze nabyo birarenze sibyo reje
sinzi nimba abantu bumva biologique hari kintu na murezaho n'abanyamuryango urabona baravuga bati witwa Juvenal hari ibyo tubeshya hari ibyo akabya ariko at end of the day ikipe yageragara zirita nziza iki cyo baracyuba ngewe nibyo ntemeraga yari approach donc nyine uko ari buze donc uko ari buze gukora ikintu nuko ari buze kuza kukivuga ibyo ntago twahuzaga byo ijana kujana nubundi ntago nzahuza n'unduzana bikora gutyo ni nayo mpamvu ndese mu kase no muri Lyon Sport buri kwa kundi umuntu ari buze kuvuga ngo ndigamba ngo nge nakoze ibi nibi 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 harabavuga ati ni byiza no gutwika cyase nta nicyo binatwaye binatuma n'abafana babamotive nkundi umuntu uri loke utavuga ibintu akenshi na kenshi akora ubwibikorwa bikaba ari byo bivuga ariko at the end of the day still nubwo byayimeze gutyo ntago byaba impamvu hari uwampamagara ambya ngo regisi ngo yarabeshye ngo ngutwe Juvenal ngo yaraje ngo parike imodoka ngo hari ahepfo ngo kuri bureau de change kandi naramubonye ngo ngo n'inshuti ngo wapi ngo wavuze ko ngo yaje n'amaguru imodoka ngo bayitwaye ndavuga ni come on naho bigeze ngahutekereza ngo imodoka baritwaye ngo n'umuntu amuhaye amafaranga y'ibyo byamarambere ngo yitwara muri rambere ngo nta modoka agira ngo yaje n'amaguru ngo murasambure ngo regisi abeshye ko imodoka ngo yari paritse ngo yepfo kuri bureau de change none siko tagiye bayirebe bise naho byabaye nkaho umuntu imodoka barayitwaye ntagishobora no kugenda nta modoka yo gutega taxi cyangwa gutira byarangiye azana amaguru azana amaguru nase mvuge ni kamune ibintu bigeze ku rundi rwego nimba abantu bari gutekereza ku bundi jewe naratunguwe n'ubundi ntababeshye iyo niyo kiyovuye nye ubundi ariko niyo reka nkubwire kiyovu reka mushakira handi kiyovu Juvenal aza yaje nk'umuntu mu byukuri wabonaga ashaka kuyobora afite ambisiyo zo kuyobora Kiyovu afite ubushake ahura nande na Theodore baramenyana barafatanya batangira gukora recruitment ataraba umuyobozi wa Kiyovu ariko mu byukuri imbaraga yari afite ubushake yari afite abakinnyi yaguraga wabonaga uko byagenda kose Kiyovu imubonye nk'umuyobozi yabitoraguye ingoma mu giteme kuko yaraje pe kandi ari muri covid ariko yaguraga yaguza abakinnyi pe mwaka wa mbere nibyakunda muri ya championnat y'amatsinda etse naraza biranga za Rutsiro ziramukubita sezo yakurikiyeho uyu mugabo agura abakinnyi aba ageze ku buyobozi ubuyobozi yabugezeho bigoranye nimugire ngo byari ibintu byoroshye Theodore ni kipe ye bayobewe na honorable Makuza umuntu ajya urumva mu buryo butagaragara urumva bari bafite imbaraga muri Kiyovu ku buryo Juvenal icyamurokoye cyari kimwe ni ibikorwa yari yazanye n'imbaraga nawe yagerageje kurobinga aravuga ati ariko ngewe dore ibikorwa nzanye dore ndashaka gushimisha ikipe sibyo ariko abantu ku nyungu zabo zo kuvuga ngo ikipe yacu ntabwo tuyihe umuntu tutazi ngo nabaretse ngo nagire barimo barambuza gukora ibikorwa urumva bari bapanze komite akuzari yapanze komite honorable irimo umugabo w'ikirehe yitwa nde amara ibintu birakomeye musaza w'ikirehe kandi w'ikirehe hari uyu nyine oya uyu Davide ni uwaho ubwo nawe ni uw'ikirehe hari undi kuko wabujijwe kwiyamamaza ku munsi w'amatora amuzanye ngo kuko ngo uzanye undi kuko ngo baraniganye ngo ni inshuti za kera na kare reka tumugereho mu kanya uyu ni ukuvuga ngo Juvenal yagiye ku buyobozi deja iyo kipe itamwumva urumva abo bantu batamwumva Juvenal araza aratsinda abayovu barishima burya mukeba w'ibihe byose wa Kiyovu ni reyo Juvenal yagivuye ku buyobozi Rwagasana Rwagasana niwe bapanze bakujemo kandidatire ku munsi wa nyuma ariko niwe bashakaga kwaza kugira gute umusaza mu by'ukuri uri deconnecte mu by'umupira utafite n'amafaranga ahagije yo kuvuga ngo yaza kuyamena mu ikipe ugasanga niwe bashaka ko agira ati ayobora ikipe
Juvenal rero ikipe aratsinda bageza aho bamwe abenshi muri bo bagenda bagaruka bagenda bayoboka uyu David wabaye president utuye muri Canada yarashinzwe gukusanya inkunga muri diaspora yego urumva akegeranya prime akenshi idashobora kugera igihumbi cy'amadolari kuri match njye makuru ndayafite nabajije na details zose ntago yagezaga igihumbi kuri match ya prime ariko byo byose ni menshi ari cyo yafashaga ariko cyabaga ari igihumbi kitari cya David wenyine cy'abantu bose yakusanyije ugenda utanga 50 utanga 20 utanga amadolari ya mu bayovu bari hanze bakegeranya prime bagasupporting ikipe kubera kwitsinda urumva ariko harabo bitakomeje gushimisha barwana na Juvenal birananira no kubera uburyo yatsindaga birananira kubera uburyo umuvuduko abafana bari barimo n'ibyishimo byari Nyamirambo ni Kigali muri rusange birananirana uyu nyakubahwa makuza igihe kiragera ngiye sinjya mvuga ibintu nafite ikimenyetso magnifique nashyireho iyo foto muhaye shyiraho caption iyo jezi yambaye ni yande igorira caption iravuga iki zamora manfe welcome to the family you are in deep now ni gorira yabishyizeho na gorira FC kuri Twitter yayo kuri Instagram na Twitter ya gorira urumva can never get rid of us urumva rid of us ntabwo uzongera kudusiga ukundi urumva it's good to have you finally join us finally turakwakiriye mu muryango wa gorira twizeye ko utazongera kudusiga ukundi finally twishimiye ko tukubonye sibyo iyo ni gorira yamutangaje officially ko avuye muri Kiyovu agiye muri gorira uyu muyobozi urumva ibi byasaga no kwereka Juvenal kuko urebye amatariki ni igihe cya Juvenal ibintu byabaye agana mu mpera za arya manifi nta kuntu twabona itarikira ku munsi ya poste ibari ariko reka mbirebe kuri gorira poste ntihari se kuri gorira kambirebe kuri gorille de monta ni mu mpera za sezo ya kabiri Kiyovu buri gikombe cyagiye buri gikombe za Nyagatare ni muri ibyo bihe nyuma yaho gato cyangwa sinibuka niba ari imbere yaho gato urumva bone twa turi kumuhuza na Kiyovu kandi yaramaze kwambuka nyine cyasiga kandi ubibona ariko ibi ntabwo byabujije nyakubahwa kuguma muri Kiyovu ariko nubundi gorira si ikipe yagukura mu ikipe ufana amakuru mfite fitiye gihamya ntatangira aha nuko ibi byakozwe na general ari wowe bimuti neza neza yabitumwe n'aba bagabo ariko ejo bundi mura igihumbi ku ijana birukana Juvenal babwira general ngo mwirukana amafaranga uzayabona tuzayatanga ubwo nkora operation igisuzuguro kuri parti ya mbere namukomujeho gatoya ariko reka mbihinire mu nteru rimwe kugira ngo ntazagira umwanya uwo kuko umuntu abigarukaho mu myaka nk'iyi 30 ishize ibibazo bya Kiyovu byose biri centre kuri uyu mugabo cyane rwose rekereka cyane habigiye hariho za komite ebyiri habiki impamvu navuga ngo biri centre kuri we yagize ingufu nyinshi zirimo za politike cyane ku buryo byari koroha gufasha Kiyovu mu magi yagiye inyuramo akayifasha kujya ku murongo ikaba ikipe yahatana ntiyabikoze rero kandi burya hari abantu batatu burya unukuvuga ngo abantu batatu utagomba kwibagirwa hari umuntu uguterana mu bibazo kandi yarafite ubushobozi bwo gufasha kubikemuraho byakanagaragaye nk'aho uzabishingano ze
uwo niwe ndi kuvuga nubwo hari ugushyira mu bibazo nawe ubwo harako nabimugaragaramo undi wa gatatu nukukura akagerageza kugukura muri wa muriro akagukura mu bibazo wo rero mubona mu mfuruka yizo ngero ebyiri nabanje umuntu guterana mu bibazo kandi bibona ko ubirimo kandi yakabigufashije cyangwa se akagushyira mu bibazo nkuko akoresheje abatitekerereza cyane nka General Ndorimana François Regis yarangiza ikipe bakaba bayoretse bayishubije ku rwego ruciriritse aho muhisi n'umugenzi ikipe z'uturere ikipe z'iki zigiye kugeza zitaraho zituba ngo zishatse cyuvi kaba yagera ku rwego yahozeho iterwa mpaga muri za championa ngo habuza ambulance ngo habuza iki hari ibintu twumvaga cyuvi yamaze gusa niyambukaho twumva byararenze iyi poste abantu rero bagiye bamutsinda bavuga bati urumva hari abantu batavugwa hari twe turi kuvuga sport hano abaza kubyambutsa bakabijyana mu bindi ni umutwaro wabo ntibitureba rwose ibyo oya buri kiza no kuvuga ibyo wasubiramo nahandi wabibazwa wabisubiramo ubwo bihakanye ko ntahuriye na Kiyovu ntahuriye nabyo rwose nako twanze abantu banini bajya mu mpira ariko baze baje kuwufasha apana ku iposte niyo ku itariki 27 z'ukwezi kwa 8 2023 yari muri cyage Juvenal asohoka muri cyo umva kuko oya nibyo kuko ni cyagihe urumva bari muri les recrutement championnat hafi gutangira urumva nibwo bamwe bagura bamwe abandi bagura bari shari bagura sef donc nyine muri kwa kutumvikana kwa muri mercato nyine ku kipe ya Kiyovu Sport nibwo yambutse urabona nk'iyi foto byukuri byukuri Karim iravuga kuba yahagarana n'uyu muyobozi byonyine icyo yamubwira cyose ntago yagira icyo kirenzaho so ibintu byose rero birimo biba muri Kiyovu iyi komite mubona ya David nayo niya niyo uyu mubyeyi sibyo niye sibyo ibyo rero nta nicyo bitwaye ariko ikibazo ni kimwe n'icya kindi duhora tuvuga no muri reyo niba uzanye umuntu witeguye kumuha iyihe support kugira ngo ashimishe abafana b'ikipe apana kuzana propagande zo gushaka kugaragaza ko Juvenal ari ikibazo muri Kiyovu kandi ibibazo by'ingutu utari bubikemure uyu munsi abantu bafashe Kiyovu priorite yabo ni ugushaka amezi atandatu y'ibirarane by'abakinnyi siko bimeze abakinnyi b'abanyarwanda barishyuza amezi hafi atandatu y'amafaranga Kiyovu Sport irishyuzwa na FIFA miliyoni hafi ijana zirenga ntago kugeza ubu ifite deadline ngira ngo itariki 30 z'ukwa gatandatu zo kuba yarangije kubikora cyangwa ntiyemererwe kongeramo umukinnyi mwiki none hari ikindi kintu uvise bibeshyaho uyu David agenda kwirakwiza ngo azaganira na FIFA FIFA ntacyo muvugana nuko yishyura oya imanza zaciwe zo nta kintu wavugana na FIFA ariko nki ibaze nki committee ndebera uza uyo bikivuriganura wo hirye David aba yigiye gushaka ubuzima Canada dore uri gusinzira impande ye umusaza ntashaka kwandagaza hano ngo nze kuvuga ubunyangamugayo buke bwe bwamufungishije imyaka itatu nibindi nibindi kandi wabivuze bikabibabaje bikaba abantu bahetse bagiye guhekesha kiyo bareka kumera gutyo babibabaje ariko urabivuze ubunyangamugayo buke bwe bwamufungishije simbuvuga so bivuga arabizi niyo mpamvu ejo mundi yaraje rekaza cyajya namureba nkavuga karenza hita sinzi ukuntu ngiye gusara ngo ngire ibyo nivugira hano banahari buranga uyu muntu ahari birafasha kurushaho karenze tavuga ati reka tutaza kuvangira si kintu wari watangiye kuvuga tutavangira umunsi mukuru wa Kiyovu urumva ngaho ndebera nawe abantu ayihaye Kiyovu abafana kuyibaha nta kibazo rwose nawe ikipe kuyirwanira ni byiza bajye bayiguha n'uyirwanira ariko icyo uzayikoresha nicyo dutegereje nicyo abakunzi ba Kiyovu bategereje nuyikoresha ibyo ibirenze ibyo Juvenal rwose bazamwirukane ariko nuza ugasi nibwo bavanga namwirukanye namwambuye ubunyamuryango abayovu bafite uburenganzira bwo kujya mu nteko rusange iki cyemezo bakagitesha agaciro cyane sibyo kandi batabikoze mu maguru n'urugero nutishyura miliyoni ijana ngo ejo bundi wemererwe gusinyisha abakinnyi ikipe bakayifungira ntisinyisha abakinnyi ikindi cya kabiri
Iki cyemezo cya Juvenal nta bushishozi burimo. Kubera iki? Juvenal yagiye. Sibyo wamusimbuye. Kuki ukeneye kujya kumukurikirana umutesha agaciro? Urabizi neza ko Juvenal afite amafaranga kwishyuza atari munsi ya miliyari kandi azagutsinda kuko ayo ya mbere wavuga nari miliyoni 500,480 yemejwe n'inteko rusange n'abauditeri externe batarabo mu ikipe bemeza ko ari umwenda Juvenal afitiwe na Kiyovu Sport sibyo ayo ni amafaranga anytime Juvenal yaregera muri Ferwafa yarareze niba atanabikemura neza ni ikirego yajyana muri TAS cyangwa yashyira muri systeme ya recruitment ko bisiga bikorwa muri systeme akagaragariza FIFA ko Kiyovu mufite umwenda sibyo umwenda niwe amazana na Ferwafa sibyo Kiyovu izaba uzahinduka itegeko Ferwafa nita wemeza Juvenal azafite ubushobozi bwo kujya muri TAS kwishyura 5,000 Juvenal yabyishyura akakurega mukaburana niba ibintu byaremejwe n'inteko rusange byakorewe audit ntabwo uzabihakana amafaranga yo muri kampani hafi miliyoni 500 sibyo yaverishije yandikaho ko ari par social ko ari umugabane we atanze mu ikipe muri kampani nta buryo uzawuhakana kuko kampani yanditse kuri Kiyovu sibyo ibyo byose ni tying knot navuga ngo ni migozi ikizirikanye Kiyovu na Juvenal ese kumukuraho umunyamuryango birakuraho iyo myenda kwishyuza wapi cyangwa birakiserera umujinya we noneho yavansi imanza zishobora no gushyira ikipe mu bibazo njye mbona aricyo ahubwo kigamijwe gushyira ikipe habi kuko ubundi iyi myenda turi kuvuga ni ibintu byanakwicarirwa bakaba yanabibasonera cyangwa se bareba ukundi kuntu babyaranja kuko ni ibintu bigiye mu manza bizaba bibi cyane ni ibintu byakagombye gukemurwa mu buryo buri social bw'imibanire myiza ni ibyo nyine gusa ariko ni bisa nkaho atari hadukomezeho nziza dushimira Esperanza na hantu abantu bafatira ifunguro hari akwirebero ku gahanda k'amabuye uzamutse igikondo haba n'amacumbi hari wireless hari biyari hari kurebera match hari night club hari massage hari ibintu byose hari amasaha nayo kurya rero wakora commande wenda ukanyirukana itwara cyangwa ukabutse deliveringa ufite n'ubukwe wahamagara 0783517 tugashimira Nzuri Business Nzuri n'abantu bazanye urubuga rwa ruri bashyiraho imitungo itimukanwa bene yo bakayishyiraho noneho ushaka kugura akayisangaho ukivugana na nyiri umutungo mukagura nta muntu w'umukomisiyoneri witambitsemo ntimuhendwe muri make mukagura neza wayishata akadomo Nzuri akadomo ranawa turi kumwe na Sportsland iri ni duka ryambira hano mu Rwanda ku ikoresho by'imikino nabonye ukuntu bambika abantu ba serikali bari gukinira mikino ya gisirikare bose tureba amakipe menshi bambika tureba amabiyara haba n'ibindi bikoresho tureba tuti muri aba mbere mukanikurikira Sportsland bakora hara kuri Centenary House mu mujyi bamwe bahita ngo kuri Caritas hafi na Simba yo mu mujyi turi kumwe kandi na Radiant hari umuntu wazumbaza ngo Radiant kumuvuga ibyo gusevinga n'iki ese umuntu akeneye izindi detail kivugana n'umuntu waho yahamagara kangahe ni 18 Radiant yacu 18 nabagabo cyane tukaba kumwe rero na divayi ikosora ingira muze kukanywa katera imbaraga mu mubiri kavura indwara nyinshi ko harimo ubuki harimo tangawizi harimo ibimera byinshi cyane nibyo ngibyo hanyuma se tujye mu mavubi Yo mavubi Kiyovu Sport tusubikiranga cyangwa urabanza dutware mu naper. Ariko gikintu mbona nuko Kiyovu ikuye gutegura inteko rusange idasanzwe. Abanyamuryango bakihangana iyo bava bakagira bakaza naho ibyo kuvuga ngo bagiye gufata ibaruwa bajye birukana umwe umwe uvuze neza Juvenal yirukanwe uvuze nabi kanaka yirukanwe oya ibyo rwose ntabwo yaba ari ikipe y'umupira w'amaguru abantu bifuza ko itera imbere. Kandi abantu bakomeze kubonera Kiyovu abayikunzi babo bibonera mu itsinda ry'abantu babiri batatu bane batanu bituraniye cyangwa bahuye ku mpamvu zimwe n'izindi Kiyovu yari ikipe igomba kuba yuzuye igihugu ndetse ikambuka n'imipaka yacyo ni ikipe igomba kubaho itanga agapingane ugatwara igikombe mwagikubaniyemo ndetse ikaba yanakigutwara nayo kandi ntibirangiraho ngaho ikaba yatanga n'akazi no mu ruhando ibyo byashoboka
igihe izaba iri mu maboko y'abantu bareba kure ubu tutari kubona aka kanya niyo mpamvu mbona hakwiye inteko rusange idasanzwe abantu 40 ntibaze ngo bashyireho komite abandi 140 kuko bafite abanyamuryango barenga 180 abandi 140 bagateshwa agaciro amatora akaba rwose akarangira abantu bakabyakira bakavuga ati nirimbuke tuyireke igende numuntu wambwiye ngo abantu bakurikira neza stati ya Kiyovu Sport ngo nibivuga neza niba inteko rusange itarabitoreye na komite nta bubasha ifite na buke ngo kwandika kuriya kuko mu nshingano z'inteko rusange niho harimo guhagarika ndetse no kwambura ubunyamuryango si komite ibikora bahubutse rwose oya uko byagenda kose hari byihutirwaga ibi ntibyari ngombwa ntago byari ngombwa hari ibintu cyo bifite ibibazo gi nawe n'umukinyi wayo ejo arira marira sindi bumuvuge hano ariko afite inzara iteye ubwoba naranapfa nareba nawe urumva amezi 5-6 nta mushahara ikipe ifite ibibazo abantu baraho ngaho bari akavuyo bateje ubwabo barimo barakitirira Juvenal ntiyataye Kiyovu ngo ayisigire ibibazo bayimwirukanyemo ataye buriye ibisubizo abakinnyi bose barega Kiyovu uretse abakinnyi babiri Juvenal yemera amakosa yibyabaye akemera ko haje systeme nshya batametiriza bagashiduka FIFA yabafatiye ibihano ni umuntu bita Juvenal na John Mano na Shibubu na John Mano abo bakinnyi babiri na makosa ya Juvenal ijana ku ijana arayemera yabitubwiye arayemera yemeraga ko azanarwana nayo sibyo ariko abandi bakinnyi bose barega Kiyovu byatewe n'akavuyo ko bamwirukanye muri Kiyovu Kojifa Mutyaba wa muzamu yitwa nde Karyowa urumva Kukurasi abantu bose n'abantu ibibazo byabo biyaje igihe Juvenal bamwirukana en plein recrutement barimo barwana no kubaka ikipe na Kojifa ni kujya cya Juvenal ukwitwa Lewis mwaja we yaje kuyesezo oya ni sezo zitambutse ariko umva nkubwira yaje yaraje barumva Juvenal yavuye recrutement erega mpubwire kare aba bantu bose bari kurega Kiyovu byaturutse wenda kutumvikana kwe n'umwaja twa Lewis wazanye witwa Kojifa yaraje Juvenal aramusuzugura kuri ofisi y'Icicukiro nimba ari Icicukiro handi nyina akorera bikomeye aramo Kojifa navaga mu kipe ya Kiyovu Sport agasubira i Burundi ariko abandi bo ibyo byabaye nyuma byo nibyo ibyo uvuga nibyo ariko Kojifa ne kujya cyane Kojifa yareze uwo rwose rero yo management team uyu mwana bizi ko yareze Kiyovu nabwo Juvenal yaravuyemo yego ni management team watsinze urubanza rero si Juvenal rero kuba ibyo gutsindwa ariko kuregwa kwirukanwa byo ni Juvenal ubu bwa mbere gena na neza abantu bakuyeho Juvenal bakomaga kumureka akabanza nejo muri cyaje mvuga ngari yamamaza gena bwa abantu muri Kiyovu n'umwanza ibibazo murimo ke azi noneho abikemura muzatayiminga amaze kubikemura nimwumva komeje strategy nkize nta kibazo nda mu mukoresha ibyo mushaka ko Kiyovu at the end of the day aba bantu bose nimana ndirwa bazagenda ariko Kiyovu nizagira ikibazo yo mpamya ntashidikanye ko baje gukemura ibibazo bya Kiyovu iyo baza kuba ari inkwi kubiyeme abivuze bashaka ko Kiyovu ijya heza bari ku muri mutega ahubwo bakavuga ati reka tumureke yateje ibibazo bya FIFA turebe ko ari burwane n'iyi myenda y'abakinnyi turebe ko ari burwane n'iki n'iki bakazibukira iyo baza kuko nta bushobozi bafite bwabyo barabyivugiye ko ngo bazagenda baterateranya utanze 20 wa musaza wari yavuga uburyo ngo bashyize mu bude mu byiciro by'ubude bari kubimurekera akarwana nabyo byamunanira byamunanira yari kuba yirangije ntabwo byari kumunanira bimunanize yari kuba yirangije uyu mupapa uyu mupapa ashaka kubera kuruza abantu kubera ka kantu yavugaga ati nimba udafite akanyenyeri wigira icyo uvuga abantu bati umuntu aturata amafaranga bigende gute gusa Juvenal nyinari prononce ikintu twapfaga ni approachie gukora ikintu akabitangaza ibyo sinjye mbyemera inshuro zose ariko gutangaza je niko mbyumva umupira mwa mushaka kugira je niko mbyumva ariko reka tubiganireho
kuvuga guhigana ku bitekerezo byanjye guhiga nsobanure ndashaka kusobanura ukuntu guhiga dore so guhiga cyo kuba ngutsinda umuntu so guhiga ariko se so guhiga cyose niba uvuga ati muri context y'u Rwanda so guhiga bana na context y'u Rwanda donc nyine sinumva naguze Sam Karenzi w'umukene nyine ni umukene mwiza nyine sinumva impamvu ndibuze kuza kukubwira ngo wenda namuguze amafaranga nkanga yo murengero zikatari byo nubwo wamuguze koko igikomeye nuko wamuguze ndanabihana iyo Valere ariko mu myumvire yanjye mba numva wareka byose ubihagazeho ariko nutuno nkurugero urugero nko kuri uyu mutipe twa Sherif Bayo singe nabaye contrat se Sherif Bayo ntabwo bigize n'umuntu no munama oya yavuze ko yamuguza ngaha mu nama y'inteko rusange ziko nabyo byanateje n'ikibazo kuba yaraguzwe yaraguzwe mu nteko rusange hari kuko ari nteko rusange yabaye adahari ngo yababwiye ko adahari yavuze ko ngo yaguzwe miliyoni 18 kare miliyoni 18 babonye kontra baratungurwa ngo sine nabeshe ni kontra abantu bo muri cyo ntibari bayifite bayibonye iturutse cyaje kuri ngenyiza n'amukazi nime icyo mvuga emewe tari kwemera Venari hari ikintu baranabiburanye bibona iyi generali muri Ferwafa kandi generali yari bitsinzwemo cyo kumusebya mu rusange nuko ngo hari ibintu baragiye bagiye mu nteko rusange cyagiye bashaka iyo ushaka kurya kanyoni nibyo karenzi yigeze kuvuga ngo ntuburi zino kita bageze mu nteko rusange bahimba ibintu byose bishoboka byo kugira ngo abantu baraho ngaho bumve ko koko Venari ataracyendewe niyo mpamvu ejo bundi yari yaje noneho ngo kugira ngo avuge ati bampe ijambo ntihagire ikintu kimvugwaho kumi jambo nisanuri kandi ndava hano babiri areje ntagara icyo cyari kimuzanye mu kiganuro uzaba zero mari nyine nibyo avuga ariko turi bwizanyije ukuri icyo kimuzanye nawe uremera ko yaraje kuyamamaza nyine cyo nashakaga yaraje kuyamamaza eh nicyo nashakaga yaraje kuyamamaza kuyobora yego none se nuko bayobora none se kuko kizita ubu waje kuyamamaza nta lobbying wakoze nta ubu ni se gatari yakoze yakoze rehe byari yose uwamuhaye mvita iyo yikora niyo yikora yeme iyo yegera umuntu umwe gusa uyu mupira turaziranye umuntu umwe gusa amubwira ati nziyamamaza kandi uzantore twari kurara tubimenye kandi nyine twararare tubimenye ko twabuze kwiyamamaza mu nteko rusange na Karim Mohamed ndavuga mbere imbere ndavuye yiko inteko rusange umenye ko aziyamamaza byaravuze ntabwo wabitubwiye musubiyemo byose nzi byose ibyo ndabibwiye inyuma kuri byo twari turiho tuje mu rututoya kandi twari twavunze tuvuga ibindi bya binini mu ishusho rusange ya Kiyovu niyo twasaga nkaho twarebaga ndibuka Kiyovu narirwa kugera ihuye gukina muri championa ndibuka Kiyovu ibura mbirance yo Kiyovu sinabundi sinifuzaga kongera kuyibona kumanuka byo n'ibindi bindi bahari abo bagabo bose twavugaga izo ntwari Kiyovu yungutse uyu munsi zagiye muri komite bari bahari iramanuka barayireka barayitererana bayisiganiraho ngiye nabajije navuze ngiye Kiyovu amafaranga menshi uyu muntu witwa David yahaye Kiyovu Sport nigeze ngukwa 5 ariko igihe yari mu gikombe ni 200,000 igihe yarwaniraga igikombe igihe yahataniraga igikombe aye ku mufuka we yatanze menshi inshuro imwe ni 200,000 ubundi yegeranyaga imisanzu y'abandi uwo muntu aje kugura abakinnyi aje kwishyura iyo myenda aje guhatanira igikombe aje kugira gute ubwo Kiyovu icyo bivuze mu makipe duteganya kubona yujuje stade hano umuriro waka ikomeye ivuyemo isanze hasi Kigali kugeza ubu tutazi uyiyobora sibyo idahari tutazi n'ibizanakina sizitaha isanze Rayon Sport nayo iraho yitega ariko rero wenda bashobora kujya gutya niyo nijya yiburira Kanyabugabo nazana Elijah ntawe n'abandi bakagenda bazana umwe na Elijah ariko rero yakukuza ntabwo nyine ntiyiburira ntiyiburira kubera ko ari ikipe y'abafana ntiyiburira ariko nayo ntiri ku rwego rwo kuza gushyushya ngo ibe yahatanira igikombe umwaka utaha sinyibona sibyo nzagenda nini kuri transfer nazo nyine ntizeye kuko urumva niba komite ari umuntu umwe nta bandi twabonye baza kumushyigikira nibyo nyine nkubwiye kumushyigikiraga muzehe Sadate amaze iminsi mbona amafoto yibereye mu Burayi kwa gatanu ngo hari inama yezana be fundraising reka tubitegereze havamo nka miliyoni ijana tuzagira icyizere ko recruitment zizaba zifite fundraising ihari kuwa gatanu
no gushyira amafaranga nyine no gukusa amafaranga ya transfer ariko yabonetse nka miliyoni 100 bintu cyane bisanzwe bibase buri se yabonetse ni 100 twako kuvuga ngo kujya ngo izere wendo gureka ituma zizagenda neza nkaho iyo fundraising izatanga ishusho kuko ntumbwire ngo umuntu utayatanze kuri uwa gatanu cyangwa utatanze promesse azabivuga ikindi gihe cyangwa se watanze icyo gihe ntumve ngo uzongera umukeneho kandi andi bintu kugira ngo byibuze ubone ko ibintu bifatikareje nuko byibuze abazitanga bazatanga at least miliyoni 100 kubera ko icyo gihe wavuga uti muri 100 hashobora gutaha 70 niko fundraising zimera ntabwo wayabona 100% ariko niba bya bindi waboneka 30 hagataha 20 bizaba bikomeye ibyo wenda bizatwereka ishusho ya leo y'umwaka utaha ariko kugeza ubu rwose Rayon Sports sinzi ko amahirwe yayo nibyo nahoze mvuga bumva Kiyovu ntiriho ayo Kigali kandi nayo biragoye kuba ariko ribitangaza mu minsi ya nyuma sindamenye ubundi situation nayo uzaye dukora operation tumenye mu byukuri AS Kigali umujyi wa Kigali Shema Fabrice cyangwa n'undi bazana bimeze bite kuko nijya mu rujijo nkuko yagiye mu bushize bikazandaho champion itangira batiratira abakinyi b'injonjori banagura nabandi birukanwe makipe nano nta kazi zabije gutanga kandi haruko na AS Kigali muno myaka 5 ukuyemo iyi sezo ubwo nini yaherukaga yari ikipe kabisa yagapingana yajya gukena ikipe nkuru abantu bose bagahura bavuga bati haraza gushya igikombe niba ari cy'amahoro ikaba ihari championa ikabira ku bitego 12 byabonetse ku bugenge ibintu nk'ibyo yari ikipe none se mbeshye kubizeka urumva rero ucishijemo ijisho muri ayo makipe urashaka buryo se zitaha iriya stade izaba tuyuzuza wenda polisi yatweretse strategy kuri match imwe sinzi na match imwe ya zazana abapolisi no kuzazana abapolisi n'abari ku makosi bose bakahuzura none si zindi zizagera zite zizazana abandi aho niho bikomereye rero kuko ntakubeshye ikipe ubundi yakabaye izagerageza kunyeganya ziriya stade ni Rayon Sports na Kiyovu wenda ariko Rayon Sports iri muri crise niba babeshye Rayon Sports iri muri crise sinzana ndimo ndatekereza ahantu iri bukura amafaranga yo gukora kugura abakinnyi ikahabura ejo bundi nari kumwe na hari ingingo ambabarireme n'ibanga urumva yambwiye ati ba utazigera ubivuga ariko ndabivuze urumva kuko bansabye ko mbiceceka sibyo nkabigumana ariko hari ingingo arishyuza Rayon Sports bikomeye urumva bigeze aho kuregana muri FIFA urumva n'ibidakorwa mu maguru mashya miliyoni ngira ngo 12 urumva ko ari nanye ntabwo ari menshi ariko ntarayabona kuva avuye mu iki